Bimenye yuko ngukunda ni wowe rukundo rwanjye nagufite no guhomba siniteguye kukureka no hello fite sound inkurura naribanga kubura ubanza uri ghost icyanyereka nibura uburyo nyiyumva mo nkagusaba love baby you see me. Baby, you look me, girl, you tell me why you want me. Do you love me? Babe, I need you fancy, girl, I want my heart. Oh. Kugira ngo bamenye yuko njamba romantic. Eh. Mufangire nawe. Oya munyweshe. Munyweshe umuntu. Sambabarira ibyo bintu nabyo nzi. Ntago yemenyere. Eh bira bintu nibyadanje, nibyadanje ahubwo tsigendarana inkweto. Njya kuryama narebaho narakuramo inkweto gahita avuga ati ubundi ibi ni ibiki koko ibihumbi bitandatu bro birindwi bigiye kuzo urumva ni ibintu birenze ndashimira kabisa ndashimira buri muntu wese wagasharinze n'utarasharinze ariko wakanze subscribe agakora n'ibindi imana nayo ikomeze mu bless abanyarwanda bamfitiye urukundo ni nayo mpamvu nayo mfite gahunda yo kujya muri Kenya nabiretse gukora iki ukuvuga ngo ninjyana mwana ninjyana twazanye eh urumva urumva yitwa Afro Street ubwo mwese muri babiri nimushake indirimbo muriyo mudukubita kapera mwese ubwo yarabanza nawe utemo nariribise nabanza twagiye ariko rero ngiye navuganye n'abantu bo muri management yawe ntago nagenda nakagutayemo baravuga bati twebwe turifuza gusubirana n'umuntu witwa Kenny imana y'imihanda uyu munsi Ken urabyumva gute niba management yawe bifuza gusubirana nawe no kuvuga ngo yesereka ngusuze kandi mwifurize ibihe byiza kurikiranye ibiganiro bya The Dynamic Show nizere ko umeze neza cyane ndagusuje nguhaye ikaze nizere ko umeze neza cyane nanjye meze neza nitwa Emmy nyawe ndi kumwe na Ken imana y'imihanda Ken yeye ariko none umeze neza nta kibazo bro eh nta kibazo kabisa biragenda eh biragenda ariko kabo dutaye mu mukunzi bataye mu indi mpano akoze kane reka nkubaze ni x naka x sheet ka karirimbo twasoye eh ako niko ka x sheet eh kibazo cyawe tutangira kandi babarira bimeze gute rada cyane fresh kabisa awesome komeza tubaze ese kibazo cyane ni cyekene ko njye uri inshuti yanjye ukaba uri umuntu wanjye bite ikibazo cyawe uhimba ibintu nk'ibyo bintu urabihimbye none se ko mbonye unza niyo umukobwa w'igituza cy'umuhondo imbere yanjye mu maso ari umuhondo ku munwa ari umutuku ubwo njye urumva namenya ari iki mbabare umbwize ukuri shano kuvuga ngo uyu mu baby ni nka sister wanjye cyangwa se ni best wanjye eh now of the best ufite best ese gisekeje muri ibyo ni ibiye ni best rega best hano muri no mihanda mwana twarayimenye okay no mu friend wanje bas ni best friend wao muhereze mikoro best friend bite se besto ni sawa umeze neza besto yego besto wa waken of course eh now uri best ndi best Best se ntago uzi icyo bivuze kandi inshuti magara uyu nawe rero ni inshuti yawe magara ni inshuti yanjye magara ngaho muririmbira akaririmbo k'inshuti magara uri inshuti magara oh bebe uri inshuti magara oh bebe nibyo Yes rero ni Kenny imana y'imihanda by the way ikintu kitwicaje hano nuko bashimira imana yo mwijuru ibaho umugisha keneraza kubivuga Kenny murabyibuka yuko yari yarabuze ariko nza kongera kumuvumbura ndamubona ariko ndabashimira mwongera mujye kuri channel ye mukandi subscribe mutumaze kugira 1,600 indirimbo aka X sheet imaze kugira 1,051 kabisa shout out ku munwe wese wakawa warebye ku ndirimbo shout out ku munwe wese wakandi subscribe kuri YouTube channel nshyashya ya Kenny rero sas bakwitande
Tessie Olga. Eh? Tessie Olga. Witwa Tessie Olga. Umeze neza? Eh, cyane. Ubuzima umeze neza? Mm. Urasa neza cyane. Eh, murakoze cyane. Mhm. Wowe rero Kenny, uyu muntu utuzaniye ni muntu ki? Uyu mukobwa rero nawe ni umu artiste. Ya, umu artiste araririmba. Ya impamvu nyine navuze ati reka muzane naribi nawe mumubone bamwe mumubone nuko nawe ari umukobwa kandi ushoboye sibyo nuko ari byagenda biba bibura byo kugira ngo umuntu apushinga gejuru ariko nawe ni umukobwa ushoboye ikindi uno mukobwa ari muri studio yitwa Sunny yamfashije aribo bagukoreye yandirimbo nawe bamfashije muri video yanjye rero ngiye nkunda gushima cyane numvaga ntabura umuntu umwe ngarukana mugenje kugira ute gushimira bagufashije iki ndashaka udusobanurire muri Sunny bagufashije iki kuvuga ngo ubundi ibintu birenze uriya muji wo muri Sunny niwe muntu wama yaramamagaye nari no gupanga tu nari no gupanga kuba nasohora indirimbo aramamagara arambwira ati mujene bimeze bitaranyibwira arambwira ati wowe ko waretse gusohora indirimbo bimeze gute mfite ibikoresho bya kamera nubwo atari byinshi ni bikeya ariko nago byabura kuba byakora iki indirimbo ya video yariyo yose twayikora yewana turapanga turahuza buraya na nubwo muri iyo minsi nari mfite kuba nashutinga kubera ibindi bintu nari ndimo cyaze indirimbo nari nyifite recordinze ariko ntarapanga igihe cya video rero navuga yuko ari we wamaye wampushinze kugira ngo dukorera video ni nawe wamfashije turayikora ya ibintu bigenda neza cyane wow thank you kabisa reka mushimire ahari hose yiyumve ariko uyu ngo yo ni sister we nawe ni umusani nawe wavuze ngo ikintu ngomba kubashimira nuko bamurikira sister we ya navuze ati sister wiwe ko afite imana sibyo bamfashije kubyo bari bashoboye sibyo kubyo bari bashoboye muri video nanjye ndavuga ati reka ngerageze aho nabasha wenda kugeza sister wiwe nanjye mamugeze ya kaba nawo baye Diamond abanda mu managing ze walaye ugiye ku managing a best eza besto nawe dutemo twumve kwijwe sibyo ra eh na kibazo ni byinshi bavuga biterekeranye kuri nje nawe bikita ku magambo dukora ibikorwa bazaceceka bagasenya miryango nibabura no ni wowe musore nubanyizera oh nyizera Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ashaka yuko ari nje yagatuye ahubwo utari warabimbwiye njyaba ari sawa bimenye yuko nkukunda ni wowe rukundo rwanjye nagufite no guhomba siniteguye kukureka no hello ako ke nawe musubize mwana nawe musubize muri Kunelson nawe musubize Ufite sawundi nkurura nareba nka kubura ubanza uri ghost icyanyereka nibura uburyo nyiyumvamo nka gusabula love baby you see me baby you look me girl you tell me why you want me Do you love me? Be I need you fresh. Girl, I want my heart. Oh, mazi meeting umvufuga, ufuga ngisheja. Shadi buchangwa ni kiminaji. Mazi meeting umvufuga, ufuga ngisheja. Shadi ibje bifanta ni wanta. Oh my God! Uziko na nanyo kujiza soni. Zamba, mbabari ya chaya. Ariko komeza? Weyare chera riko. Wewe komeza mani. Kandara akapera rata. Asante ni brate rizanje wa ito yesi. Kandi Imana ikomeze gupushinga mwana ufite Imana ya danje. Kenny reka rero twiganirire. Uyu munsi wagarutse mu muziki abantu bakwakiriye gute? Wabonye biriya bintu atari ibya danje.
ebira bintu nibyadanje nibyadanje ahubwo tsigendarana inkweto njya kuryama nareba aho narakuramo inkweto gata vuga tubundi ibi nibiki koko 2600 bro birindwe bigiye kuzo urumva ni ibintu birenze ndashimira kabisa ndashimira buri muntu wese wagasharinze n'utarasharinze ariko wakanze subscribe agakora nibindi imana nayo ikomeze mu bless ariko rero ngiye navuganye n'abantu bo muri management yawe ntago nagenda nakagutayemo baravuga bati twebwe turifuza gusubirana n'umuntu witwa Ken imana y'imihanda uyu munsi Ken urabyumva gute niba management yawe bifuza gusubirana nawe no kuvuga ngo cyewe nago nakanga nago nago we bari babimpropose nago bari babimbwiraho sibyo ariko bemeye ko twongera tugakorana ku masezerano mashyashya nge nago bro nge nago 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 mvuga ngo narabanze ngo bikabije sibyo kubera ko umuntu akora ibimurimo niba muri cyo gihe bitari bikunze kugira ngo dukomezanye twakora ibindi tugasinya nibyo babasha kuba bagirute bakora akwabonye ko abanyarwanda bagufitiye urukundo abanyarwanda bamfitiye urukundo ni nayo mpamvu nayo mfite gahunda yo kujya muri Kenya nabiretse gukora iki numvaga najya kuba ndiyo akaba ndi gukorera umuziki ariko nabiretse gavuga tereka nkukomereze naha vuba ndabatamo ndashaka gushotinga ariko yeme ndashaka gushotinga ndashaka gushotinga kabisa ana cheers ako se koko ako se keri ako se keri ako reka manze ngo byibura nanu kuba na romantique byibura n'umunsi n'umwe mwana nje njamba romantique bro njambimba njambi kanwere kerata kuta kugira ngo bamenye yuko njamba romantiques eh aha mufangire nawe oya munweshe munweshe umuntu samba bari ibyo bintu nabyo nzi bro ntaga yemenyere narishire hasi ni hatari cyane kaga fanta karamirika kaya masaha ubu rero ngo kubera ngo urikumva uri kunywa ibisa n'ibyo none se Ken byagenze gute ko wari waratangiye gutekereza kuzajya gukorera muri Kenya ni ukuvuga ngo hari abaji banjye nyine baba Kenya nabo bandaburaga tuzazi tube dukorera aha ngaha ariko turebe ko twafatisha aho ngaho aha ngaha kubera ko aho byaranze bro aho barakwanze byemere rero nkiza kagoma ko nta muntu wakwanze none se barabaniga nyine barabeshyaga yo mpamvu mbabwiye ngo Ken buretse aha mu gihugu nta muntu wakwanze rata nibimwuza uri umusane bikanga ugaca mu maboko y'abantu benshi bikageraho bikanga ubu nawe Ken nubwo agiye kukumanajinga ngo ugiye kujya muri management yake aho se ubukena nakumanajinga wa team manager ukuvuga ngo ninjyana mwana ninjyana twazanye urumva urumva yitwa Afro Street ubwo mwese muri babiri ni mushaka indirimbo muriyo ngo dukubita kapera mwese ubwo yarabanza nawe utemo narire bise nabanza twagiye mu Rwanda nkayitekereza kuko ntabwo mbanze ibyazi ngo bimeze bite oya wowe keni nari cyangwa ndirimbo nka class atemo nawe iyi yego keni kuko namwizeye okay ndi sekondo umujene ariko baburetse maraga fanta oya we natemo nawe ibya urabita tamo nari bimukobwa Okay. Miti ganza uze nkwibutse. Urukundo cyane ni ikibazo ntago njya nzireferaho cyane boro z'inkundo. Ariko njye kubatama akagoma cy'urukundo bita mabe. Okay. Ririmbaho mabe uyu nawe aragusubiza. Yego. Munjyana zitandukanye ariko. Ntacyo. Zara ngufashe bashaje. Akira fati ibor. Twagiye. Hello my Benny wowe nyesha ejo hazaza my girl. Guy you see me I see you to my pay. Jay when I look at you you pull up on my soul. Cause I do want to leave my alone my pay. I will fight for you forever, be my panty. Ndagu kwa magana, dente honi sindi, baby. Yo,
My baby, you are my desire. Sinza kubera gito nza gukamira mata. Iyo pe wowe mwiza wahanje uri byose byanje nitugera na havanza kubera umutaka jewe nawe forever baby yangu no mugiye cy'amatachi sinarota nkusiga. Okay, tamo. Funguri kofi maze nkwemeze mwereke te suwariwe yeah funguri kofi maze nkwemeze mwereke te suwariwe njengusaho ngagusiga utasibyawaye ushatse wacana maso yeah baby nabyadanje ibyo nabyadanje yo ndi kugasima mba ndimo ndashaka danje ndimo kubuwa danje ejo ni heza baby witinya kora nugendere ku ikofi yanje kuko nawe shaki yawe shaki yawe yo ndimo ndatanga kanimero mu kiganiro mba nshaka diaspora baby diaspora baby nawe shakuwawe shakuwawe none se reka ngoze ubona uyu muziki uzawushobora njanza ushobora banze baze ke ngo ibi bintu bigenda gute mubaze arakubwira ibi bintu n'imihanda se wabizi nyine mubaze ikintu bigenda kuko uyu muziki ujemo wenda nibyo ke ni mwana mufashije brada wawe yaramufashije wenda nawe atumye duhura kuko kugira ngo duhure nge nawe ni Kenya sibyo ubu nawe abakwishyuye aho guse nkibaza icyo uyu muziki cyari cyo cyose uzagusaba uzagitanga umva nza kurwo nshoboye kose nyine icyo uzagusaba cyari cyo cyose uzagitanga nzagitanga niba ngifite njyewe nzagitanga Yungu yahitinze. Kabaye. Yahitinze. Gute se kubera iki? Niba azagitanga yahitinze. Niba buri kintu cyose nyine bazamusaba azagitanga. Yahitinze. Ntacyo yaguhaye kigiki. Kigiki. Ikintu cyose ushaka. Babarira nana kimwe nashakaga tujya kuza. Icyo nifuzaga nuko imano ye nyine yatera imbere. Ako second ubona bipfira. Ubona bipfira ibyumuzi. Uvugisha ukuri. Ukurikije uza muri game umunyamakuru arakumenya abantu bakagwereza spotlight ukamenyekana bikagenda neza iyo uwo muntu mutandukanye bigenda gute kugira ngo babanyamakuru ntibongere noneho kujya bagushaka cyangwa ngo bagutumire yutandukanya n'umuntu mwari muri kumwe je rero akukantu naragahize nahize igitekerezo nyine urumva ndakibura kubera kusanga kenshi ariko ngiye nanonge uzakibaza undi muntu wenda wabinyuzemo ariko ngiyewe natandukanye na management yanjye muri kumfasha kandi ngiyewe narabihamagariye none se nakanwere waramamagaye ndakwitaba si wagitabye se nge ndakwitaba bagara ki harya ni handi bakubonye ugiye tujya muri ntuzabu Si kuri wayisujya kwisango nese njya kwisango mitanjya kwisibo mitanjya kuri ya TV bajiba bapiondeka bakoreraho na ba 3D kuri aboro yindi bihana imbibi nako ariko ndacyari no kugenda mbaza abandi abama time nabo bazayima ndabizeye bazaye urabizeye Sister uje mu muziki umuziki bakubwiye ko igiteye ubwoba muri uyu muziki ari igiki murakoze ariko ndumva nta kintu giteye ubwoba bambwiye ikintu nagiye numva ati
baramwe bagiye bangira inama ati niba byakunye rwose bireke n'ubundi ntiwarenga ngo ba Marina muni warenga ngo ba none se bagusabye icyo bashaka cyose urakibaha ni wagiye ubu niyo mpamvu wagarutse witeguye gutanga none se hari indi wari wasohora ntago ziri hanze ariko ndazifite ubwo se nizawe nizanje ubwo indirimbo sinjyana njya kopi nyine indirimbo zitari hanze ubwo nizawe zitari hanze harimo nizanje ariko nakoranye n'abandi wenda hari izo wakoranye n'abandi ziri hanze none se mwakuyeho igitekerezo cyo gufasha Kenny kugira ngo ngere kugaruka mu muziki ibyo byo rwose ni brother wawe yes ni brother wanjye kuko bitewe utunumba nibemo twinshi nibo bagiye bahuza cyane akoze Kenny mbwiza ukuri brother uyu musista mwahuye mu byagenze gute yaramamagaye bro kuguhamagara gusa akakubwira ati ngo ngwino dukore we yaramamagaye tu arambwira ati ngiye nkunda ibikorwa byawe sibyo kandi kuba mbona wicaye udasohora hari ikibazo arambaza ati ufite amahoti ahubwo ati ndayafite arambwira ati rero nanjye mfite ibikoresho byo gufata video nubwo atari byinshi ariko twagira ute twakora uko byagenda kose kandi icyo twasohora cyose abantu basi bakakubona wagarutse ya nuko byagenze bro brother wiwe kabisa yaramfashije Odio nyine nayikoranye na Move producer wibihe nawe ndamwemera byatari direct kubarimo direct matrix aho no mushuti wanjye abo bose nabantu bagiye bansupportinga ya bigenda neza ariko ejo mundi hari umuntu wakwemereye arakubwira ati giye nkwemereye indirimbo uramuji nawe ni neza yitwa nde reka dutegereze reka dutegereza ya oya reka tumutemo yitwa Merci Merci yaravuze ngo agiye gukora iki oya uwo muntu w'umwihoreye Merci yaravuze ngo hajya ni kuri 2026 makumyabiri n'enye yavuze yuko agomba kutuba ibiceri byo kuri coding ese kubera iki wibagirwa cyane wa ni ukuvuga ngo kubera ko ari wowe yavugishije cyane nari ngiye ntago nabyo bise nayindi mpamvu ke umeze neza umeze bon umeze sawa aka nibisaza ariko nare ahako se ni bibisa ako bundi reka dusubira ibintu mwana nyine mbwira nge mbwira ese eme yo kanwe basi nakubwira iki bira bintu wabikoze bro ibi uzi uko cano neza wenda kumenya yabaye monetize oya ntabwo ari yaba monetize harabura iki harabura amasaha angahe harabura amasaha ibihumbi ajya si ibihumbi bine badusaba harabura amasaha ibihumbi bitatu ubu ufite amasaha igihumbi ariko ni sawa nuko bitama kandi karirimbo birahita bihumbi ahubwo aba diaspora n'abandi bantu bo mu Rwanda bamfashe nikorere video ni ya nimero indirimbo ni hiye indirimbo ni mabe kwagi niyo ukorera video cyangwa twanabatamo n'izindi ko zihari twanabatamo hageze uboneka vuba tatu batamo ka kandi my god kwagiye warayibagiwe yadago nayibagirwa ya indigo kuba hano ku isi ni risk under 18 25 urakina diu barishyiramo umutwe God you bless you give me money I pay anything I want it. God you bless me you bless me God you bless my whole family God you bless umunyonzi God you bless umumotari God you bless umushoferi God you bless me you bless me God you bless my whole family hello my God ibinuni fo ziri kumbana so ndarye vide gusa life ni fo nobody knows we nari hadi. Yeah, you know me, God, you know my heart. Fall away, I'm feeling my pain. Mutabare, I'm not okay in my way. Na kandura ndikazemere ko dutandukanye. Kandi. Ariko indirimbo bari kuvuga neza ariko reka nkubwize ukuri kwanza reka dushaka amafaranga ya video
iyo ndirimbo hagire nk'umuntu uvuga ngo ngiye Keni indirimbo nayikora nayikora so umva nibyo gibye ariko abashene barahari uriya aba yabibonye eh ufite aho akura uriya yahita avuga ati umujenere kamutemo n'ubundi nawe yakire n'undi se ko naje na oya amafaranga yose nama erekana uyu mukobwa na pesto wawe turi kumwe hano ashobora kuvuga ati ngiye ku ndirimbo ya Keni ndategeka musaza wanje ahite byibura bamenyeho n'ibihumbi n'ijana kuko tukabiteranya na ya yandi mutegeka sha oye gutegeka byo n'umuntu oye yabyumvise kare eh mu mwamvuge nkiri gutegeka wowe ubwo sugura ngiye ndategetse eh ngiye mbifitemo uruhare n'indi ya Keni eh azabimbaze no no ni na uzactinga muri video amaye cyane best wabyemera murebe banzu mwitegereze utubitese ko yaktinga muri video ari bya dangers nina murebe n'ese ko mbono mufite se murebe arandi bakangaye se twazanye mu modoka yande yo ubu nakorere urabona yajya muri video ahubwo wowe bituri kubitekereza gu turagira ngo mvuge iki ngira icyo ushaka kuvuga nyivuge ariko reka kukomeza umbwira gutyo oya nange ndikukubaza ahubwo urabona atagira indirimbo hit indirimbo yawe yayitira hit cyangwa mugakora korabo korabo n'ubundi zigomba kuza niba tugiye kujya dukorana muri genge imwe Afro Street n'ubundi zigomba kuzaza mu byanze bikunze kandi vuba kitari igihe kinini ubu dufite Afro Gako hagiye kuza Afro Street Afro Street ubwo nk'indirimbo yagwamo ni nk'iyi muri Afro Street zose niyo ngiye wari uri kuririmba ese si niriya ndirimbo yangirega ya mbere nayo bazabyumvamo yatangira God of Street Afro Street God of Street Afro Street ubwo ni imana y'imihanda n'injyana y'imihanda aho nawe dutema kapera ku ndirimbo ku mana y'imihanda n'injyana y'imihanda Uva mbabarira rwose aho sinagwamo. Okay, nacho turi. Birasaba kwiga. Nacho wowe ririmba ibya usanzwe uririmba. Ako uyu mwana karo mu bakire. Ariko njyana mu mihanda. Ni umwana wo mu ngagara. Akivuga ngo besto ni umwana wo. Be azo kari murakibagirwa. Kivuga ngo besto ni umwana wo mu bakire. Besto yavukiye mu kiryo. Ako sekene reka nkubaze. Wigeze kwigeraho aho uba ahantu hameze neza uryama neza urya neza nta kibazo n'iki na kimwe ufite muri irya minsi uhura na Irene muri ndahabi aguhuje n'ababosi ababosi bagutayemo rwose bakajya ukajya ujya ahantu baguteguriye wumvaga biriya bintu bimeze biriya bintu biba ari sawa byatari bifite nyine kuvuga ngo ngiye muri studio recordinga nicyo nchinzwe gusubirayo nanone ngiye gushutinga kuba baneguriya turajya kugitangaza makuri kiniki namatike niki bigusaba biba birenze nk'ubu ngubu hari giye mwana hari giye mbona na haboro adanje ho kuba najya gupromotinga ariko namatike bikabitsaza ibyatari uri kureba abantu kwisekera ku rubari gukata ibiboro byawe jumubwira ko ari igihe kigera n'amafaranga yo kugenda muri studio akabo arabura byatari rega bo nta muntu ubutabizi mu bintu byose tuba turimo sinavuga wenda ngo ninje njyenyine abura ngiye mvuga uruhande rwanjye kubera ko nuzajya kumfasha azamfasha mu ruhande rwanjye ntago azagendera ku wundi sibyo niyo mpamvu ugiye nzavuga ati sinzakora ikiganiro ngo nsige na kanimero kanjye 079 urumva 25 85 03 56 umuntu wakifuza kuba yanshyigikira tukikorera video tugakomeza tukisohorera yamvugisha nta kibazo ugasohora rwose uyu ujye usohora buri kwezi usohore buri cyumweru oya wenda nka buri byumweru bitatu tuzamura indirimbo kandi urazifite none se wari uzi ko ari ibiki nzajya nsohora indirimbo na video audio na video ujye usohora ngo buri cyumweru usohora ngo buri munsi usohora nabyo navuze turabyanze oya ibyo nabyo navuze ikiza nuko ufite besto uzajya usohora akakira agapromoti aya nago
nago ngo ari ashinzwe gupromoting ibihangano byanjye niyo mpamvu ntazajya nsohora ngo muhereze zajya nsohora mereze ngende mereza buri munyamakuru wese nshalengera nawe nagira ubushobozi bwo kuba yanshalengera nawe nzajya nsohora musharinge agira ya none ariko ari n'igihe kizajya kigera musohorane indirimbo Igihe kizakigera kabisa tugakora featuring tugasohora indirimbo. Tugasohora n'indirimbo. Zigakora iki? Abantu bakazumva. Sibyo na ka best. Ese ka best bumva ari ibintu bimeze bite? Ka best. Nyine barumva ari akazina kari soft, karyohereye. Cyane yari ryo kamisi. Kandi kere nk'uko bwara gukunda. Sha turakundana nyine. Turakundana kubera ko niba ari umushuti wanjye niba dusangira. Dore nk'ubu ngubu twaje turi kwirira uducips mu modoka. Ewana musaza we nawe ni umujene rwose yaje aravuga ati reka mba depose tuza twirira uducips kugera hano. Oya ariko nawe uba wihimbi. Reka mubwire kene. Imyaka ugeze imyaka ingahe? Mfite imyaka 22 bro. Kandi ejo bundi ku isi wavuze ko ufite 23 ndi sugiye. Nyine ntabwo yari yuzura neza 23 ku buryo naba proud yo kubivuga. Ako byari gemba kure. Usuje ubundi ari kuzuje ejo bundi kuri 25. Eh? 25 zo kwa karindwi. Oh wow. Wow. Ugeza cyane kandi misaba cyane. Ko arangaye se? Eh? Ni uramu wamubonye muhungu. Uhe. Kuri ya ninde? Hawe nts. Ni kama. Ani kamaro wigize kuri ya. Ashaje akiri. Yambaye PK. Ibihangano byawe rero bizajya binyura hehe? Indirimbo zawe zizajya zica hehe? Nahandi nyine ni kuri Sun Music. Sun Music. Abantu barebe link iri aho munsi ku muntu uwo ari we wese yaba umuhanzi ku muntu wifuza kuba ibikorwa by'iyo hari ikintu ahantu byagera nk'uko bafashije Kenny Imana y'imihanda. Mukandi subscribe hasi kuri Sun Music. Sibyo Kenny? Biba birenze. Rero nawe reka nakize. Sike mbona nta kizere cy'ubuzima ufite muhungu wanjye kandi wagakwiye kugira iki nkongereremo sura akamaze. Reka rekere. Ni ishobora ibintu by'amasukari. Kamerika gaba canari. Baguha kandi karura. Hafi. Sike ni inzoka harya waraziretse? Naraziretse. Ubu narigana nubwo nazinyweyeho cyane. Harya ni igihe kiwanyweye cyane. Ni ibiki wanyweye cyane? Ibintu by'amaji. Amuno toke nyitera makape. Akapera. Eh. Ndese mvaga bati kaje. Eh. Dore noneho ndi gushinzwa kuzima. Muntabire nazimye itaramaze nirijwe ryanje rigapfubusa bantu banje Nuwanyereka aho nihisha basi nkitsimba nk'igikibuga cause my name is not big my friend you know my boss inzozi zanje zo ni nyinshi harimo kwiga this nkakora music nkafata my family nkayigira big gusiye mihandira nkanda Iyo ndi gusha kubukanda abagafashe ba nkase oh my god fasha natsiritara gato ndi kusimira mera gatondo ndi mukabari nkunda amasho sinkunda uburiri niyo mbugiye mu muzima ibiri biranyica iyo ugiyemo niyo mbugiyemo muzima ibiri ujya mu buriri ugiye guhuzima ibiri Sha besto karibu rero mu buriri kwa Kenny. Oya nje uyu mukobwa. Nje nagushimiye. Chimye ki bro, urabona tuzakorana neza. Ewe ya mwakorana neza. Nata Kenny urabona adakwiye kuba besto. Cyane. Ambabariye koko. Ese no nabonye uri kuvuga ibintu ngo byanoze. Oh,
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je Je ne sais pas si tu es un homme qui a fait un homme. Je ne sais pas si tu es un homme qui a fait un homme. Je ne sais pas si tu es un homme qui a fait un homme. Je ne sais pas si tu es un homme qui a fait un homme. Je ne sais pas si tu es un homme qui a fait un homme. Je ne sais pas si tu es un homme qui a fait un homme. Je ne sais pas si tu es un homme qui a fait un Reka tubanze dusoze. Usoze kize kuvuze ndiri mu nzi. Reka dusoze ikiganiro cyacu ariko nawe wivanze mwana. Ese nzi wone nuzo ya promoting aga bango. Wao ni sankara ya promoting aga. Tubanga zicwa niza. Eh waye. Ne. Ntago zo amuniga. Sankara ya promoting aga bango zicwa niza. No yungu. Fresh. Ako bite byawe byo. Tu commences. Tu as un franc. Ah, c'est bon, papa, vous avez dit que tu es un franc. Tu as un franc, bro. Et c'est un franc. Ah, guys. Kamaro ntago yakurira mu busa. Erega buri akamaro nawe ni umuboss. Amaze kuba umuboss muri industry. Erega nawe ni umuboss. No kuzaba itanu turaza kuzaza ngo reka tujye mu kimoto man azinzwe oya bose yase agazinzwe muhe oya muhe nazi kusubiza umwezi aya muhe na kane kamwa ara kaya igihumbi umwezi muto oya mitemi ushaka gutangira kuzigihumbi cyakoze muto muhe kuzo muto natwe nasubiza zibi cyangwa se ukomereza aho warugeze ukomereza aho warugeze aha Ah, kandi mane ikomeze guho mugisha na ikomeze ku placing kwagure n'ataraha ngaha wahatugeza bro none sekeni uyu munsi reka tuve mu by'umusizi none tujye mu buzima busanzwe ubuzima bwa Ken uri kwerekera icyerekezo cyawo kiri uri kukibwa ubu ngubu nyine nge gahunda no gukora umuziki kandi ubwo niba natangiye gukora imiziki nyine abantu bakayikunda ndi kwikorana cyane no kugira chance nkavuga ati hari umuntu wenda ubonetse tugiye gukorana agahera ku byo nayo ndi gukora byaba ari sawa ya kimenyetso no kuvuga ngo bimenyetso bihora bigaragara yuko ubuzima nyine ari uguhozaho ibintu byose ni uguhozaho niko abantu bakunda kuvuga kandi nanjye niko mbibona Niyo mpamvu nari ndi kuvuga ati ngomba gushyiramo indirimbo nyuma wenda indirimbo imaze ibyumweru bitatu cyangwa ukwezi nahita namugamo yendi ya mu kwa karindwi ibyo ngomba gusohora indirimbo kandi Ken courage sister courage nawe urabizi kandi Ken uzakomeza umufate neza ubungabunge umubungabunge na brother wawe kuko ubu ngubu abanyarwanda naki ni mwebwe uza hano wavuze ati twebwe turi gufasha umuntu witwa nde witwa Ken Njye na famille kandi courage ubwire brother wawe ko twamushimiye abantu bajye kuri channel ye yitwa Sun Music Rwanda bakandeho subscribe mwarakoze byatari mwarakoze cyane imana umwishuri baho umugisha kandi mukomeze mu mufasha ngaho nawe dutema capela twitahe okay
kubera imana ubuzima buragoye I know kwiheba si kintu nshuti yanjye you know shikama ushaka ubuzima ushaka ubuzima wize imana kubera imana yeah. Kubera imana kubera imana oh yes Kenny twagiye akaririmbo k'imana gospel ari pita ka gospel we eh uragafite kavuga ndavuga mena kubera ibyiza wankoreye ndimo ndavuga mena wabanye nanjye n'umuryango wanjye ndimo ndavuga mena warinze abanjye nabishoboye ndimo ndavuga mena iyo nicaye nkasubiza amaso inyuma nkajyinama n'umutima wanjye binera gutuza binera gushima ubwo nkaterura nkavuga ijwi rirenga nkavuga iby'ikirenga wankoreye warakoze uracyakora ni nayo mpamvu mana niyo naba nafite amafaranga nza kuvuga mu manga mu bakomeye n'aboroheshe bambonye badashishura asansana reka ngushimire reka buri muntu wese wakurikiye iki kiganiro Kenny cyari ikiganiro cyo gushimira buri muntu wese wamufashije ndetse na Sun Music Rwanda bamufashije kandi nizera yuko mu minsi iri imbere ndibuze kubona kandi kagoma mugende hasi mukandi subscribe kuri channel yabo ndayishyiraho kugira ngo gahunda zibashe kugenda neza shimire Lora shimire Okim dufatanye akazi ka buri munsi Jihad ndetse timu yose muri rusange Imana ikomeze kubarinda shout out.